Are you sure bije ari mu cyumba? Ese urumva bikubwiye nabitekereje. Mwapfuye iki se none? Bije ari mu cyumba. Nyine mbwira icyo mwapfuye. Ibibazo bya family byihorera. Sundi mwiye ko player mwazabetse gukundana. Nta kibazo gihari, ni ikibazo cya family kugeza isa gihari. Ukaba uri kumuhiga. Sawa urakoze. Are you sure bije ari mu cyumba? Ese urumva bikubwiye nabitekereje. Mwapfuye iki se none? Bije ari mu cyumba. Nyine mbwira icyo mwapfuye. Ibibazo bya family byihorera. Sundi mwiye ko player mwazabetse gukundana. Nta kibazo gihari, ni ikibazo cya family kugeza isa gihari. Uyu musore asinziriye ate? Iminota itatu maze muri toilette niyo itumye asinzira. Cyangwa iyi ni imitwe y'Abanyakigali. Okay. Kanze mwereke ubwiza bwanjye keza. Rero ndabona ya gahunda nanjye nyine isa n'ipfuye. Nashaka ko tubonana. Okay, sawa reka mpamagare kandi. Sawa, I love you. Umva ntanzuza ariko ngwino bamenya ngwino bite wakibwawe ikibwa ni igishuti cyane inshuti imbwa zakabaye mbwa wame kuko umuntu umukobwa mwiza wa mbwa amakuru igishuti cyane cya wakibabu nari maze iminsi nakubona cyane narabuze kabisa bame wari wagiye mbise nibajina nabaye anti vision Mbese biju uri wabaho umugabo ngo wishime umugore watwite nakuri umugore ameze cyane aratize ngo nterura nkozanya mpagaterura ngafate akana nkagire gutya cyangwa nkaryamishije mu gatuza kari kuryama gutya kubita ku kibuno cyangwa ari agahungu kamara iminsi 8 nkagasiramuza ari agakobwa nkagapfumurisha amatwi mana we none ndikuba mana ubundi kakankunda kajya kaza gavuga ngo papa cyangwa ngo dadi ukuntu wishimye niko nanjye nishimiye kuba anti none se biju ko utiyego ntibabyaye ariko bya byose uragize inshuti zabyaye ni gute mfata umugore ukamutwara neza rero mba nkubwire tukoze mfite abashuti banje nyine imiryango njya mbona batwise uko babimeze gusa icyo nzi cyo umugore utwite umurinda stress birikumva zozo rwose nibibazo twadufite nyabize iminsi yashize twatwarashwaye ubu namubabari ibibazo byose yanafite kumuvunisha ikindi nyine ubu nakukamenya ikintu nyine kecha kwenda yatwarira nawe ukatimenya ariko nyine imbuto zose bazikeneye ku mubyeyi utwite reka nkubwize ukuntu yatwari kuzimu nahamugeze aho bigeze aha akurashaka umwana ashaka cyane nukuri hashize imana nuko imana ituma bariri kuvane mu rungabanga biguha umwana wambwiye uti sinzamuvunisha ntuzamuvunisha mbonye ari guhanagura ibyombo hariya reka ngiye kumufasha nawe urahinda gusa beje no mugore wanjye reka kuba inganzo bizarangira bite ubuse bro namenya ko iriya itari mu mana hari ikinyoma umuntu yihamagarira intambara izamura urugo n'ubundi urugo usanga ari urw'intambara noneho ibi bintu imana izamfashe bizabe umva kamusabe service rero nsabe service y'iki umva mbabarira ndakwinginze hari amakariso
ninitse mu ndo wari hejuru mu cyumba babiri yamese ndaguye igihumbi inzara zawe zabakisa cyangwa kuko yabeshye nyine nanjye ko ntabwo mubwiye ngo nagasaba ibyo ngiye kugusaba ako biju nzafura imyenda yawe ngiye nawe mfuri kariso nono nyine mbabarira pe mbabarira rwose ngurama ngahe igihumbi amakariso ameze ate nta nsubi uko bizima kwambara amakariso nta nubwo yarabeshe nuko nshatse kongera ngo nyinike avemo ubuntu nyine bw'umwanda bwose na amakariso arameshe ongera ukine ni ukugenda ugira cyangwa wayambaye uri mu bihe byiza shawapi ni sawa haje ibintu by'ibisirimu umuntu igira gutya bimwe byanyu mbona ushyiraho ngo protege silipe none se babigize mbona nkumva karanshimisha ko kari mu bwenge tukajyanemo twese reka ndatimana data reka mvuga ibigwi byayo kandi nshimira ingabire y'ubuhanga n'ubwenge muntu usuha reba badutumye guhaha turagenda twabikoze twigira mu bindi byacu tujya gusohoka ako se komeruka nakuzanya ngo nkunde nakubwiye ngo ukunda akazi ka papa ako se ndavuga gutyo nagushyize nafi kugira ngo ukomeze unkunde unyiteho nawe wirwa mu by'akazi njye utuma papa guhemba wirakara nyine wirakara nakoze akazi neza banyirukana kandi impamvu ngomba kukubona nuko ngomba gukora akazi kabandi neza Chambe nawe rero mva nkubwire ngiye kugenda ndahita ngaruka sibyo ntabwo ngenda so love you nombe ntabwo mubeshye waje mu rukundo winginga umutima wanjye warukinze uringinga ndakingura ese ikosa nakoze nukuguha nkaguha n'ibyo utarukwiriye it's okay uri somo mu buzima reka nkubwire mvira mu buzima nubaka ubuzima nk'uko wabiboye noneho nakomezanye nawe mburimo nk'amatwi n'amabingo uko bituranye mburimo kandi nta nubwo nteze kuzavamo uri umugabo wanjye mu mategeko uri umugabo wanjye wantwaye ku karubanda urankwa isi yose urabizi uko amategeko yanyemereye kuba umugore wawe ni nako azabisesa amyambura uburenganzira bwo kongera kuba umugore wawe ariko mu gihe ibyo byose bitaraba ndi umugore wawe hama hamwe turwubake cyangwa turusenye ndi umugore wawe urangije kuvuga ubu ngubu hakubundi reka nkubaze ubundi najyaga numva abakuru bavuga ngo hari abantu bashatse aho n'abandi baherekeje abandi mu gushaka nanjye mbona ndi mu bantu baherekeje abandi mu gushaka nkurikije ibintu nkore nakwihanganiye imyaka myinshi ngerageza guca bugufi ngo ndebe ko twakubakwa bakambwira ngo niko zubakwa ngo zirara zishya ngo bwacya ngo zikazima ariko naje gusanga ibintu nkorera kane ibintu nkorera ntabwo uri umugabo kuko ibyo bintu bikorwa n'abagabo bimbwa nta mugabo muzima wakora ibintu nk'ibyo ngo akorere umugore ibintu nk'ibyo niyo naba nitonda nagera aho ngaho nkazasara kubera ibintu nkorera ngo ndimbwa njye ndimbwa ibyo ukora se urabona bikwerekeza njye ndimbwa ibyo ukora urabona bikwerekeza he nk'umuntu ufite mu mutwe cyangwa warasaze ukasure ko ntongera kongera n'urundi rushya ukase ni isaha imwe yonyine isaha imwe se gute reba ibyo byose maze ntabwo wasoje se ntabwo arasoza wowe uje rw'igikorwa gitangiye none mu biki icyo gihungu se ubundi ni icyahe uyu musore arasinziriye ate iminota itatu tumaze muri tuwarete niyo itumye asinzira cyangwa iyi ni imitwe y'abanyakigali kanze mwereke ubwiza bwanjye keza
rero ndabona ya gahunda nagiye misa nipfuye nashaka ko tubonana okay sawa reka mpamagare kandi sawa I love you waje mu rukundo winginga umutima wanjye warukinze uringinga ndakingura ese ikosa nakoze nukuguha nkaguha n'ibyo utarukwiriye it's okay uri somo mu buzima waje mu rukundo winginga umutima wanjye warukinze uringinga ndakingura ese ikosa nakoze nukuguha nkaguha n'ibyo utarukwiriye it's okay